Hello. Mama. The teacher wa baby? Yeah, go niwe. None se teacher. Ubundi ku mwana wanje mbona ubwenge bugenda busubira inyuma. Murigisha cyangwa muwamara aho mwayura gusa. Tuba turaho twayura sura duhimba cyangwa uratugaburira. Erega teacher, rwose nturakare pe. Mba ndimo gutebya. Ahubwo nagira ngo nyibwirire. Ubwenge buke bw'uyu mwana ubona bukomora kuri nderata. Ni yo mubajije buri jyambira ka ruwase neza neza. Eh. Ubwo se ushatse kuvuga ko bayakubwiye ngo ninjye wabukomora? Yes. Ubwo se icyo tumva ni iki? Wabyibwiye rwose. Ugize ngwi. Baby, ngo wabwiye teacher kubwenge buke ari njye wabukomora. Daddy, nawe wishinze ibyo teacher avuze? Erega teacher, ntukishinge ibyo uno mwana bavuga pe. Reba nkubu ngo barambiye ngo nawe singa kwishinge. Ngo kuko ari jyabona uza kwigisha usa nk'uwanyweye urumogi. Ahubwo rero cyo cyana cyawe. Ejo muzaza ari no kwishuri. Ngo icyana cyanjye tuzaza ni ku ishuri. Ubwo se tuzaza na ku ishuri kumara iki? Ko nubundi nje nta nubwenge negerira. Allo. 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 Eh! Aujourd'hui, c'est un autre jour. Daïla! I don't want peace. I want problems, always! This man! Ah, turashize noneho. No. Urimo satanisha. Mamang. A few moments later. Mamang. Kawaii. Hello. Yego ndakumva. Mushiki wawe ari he ko ari we nashakaga wangu. Reka ndebe nabona gatari hafi. Ufashe phone kubona ari washaka. Vugana nawe ntabwo ngiye nshaka kuvugana n'uwo mutindi. Sanza sinziriye wangu. Shaho mukangure rwose umubwire ko mukumbuye. Ahuko sindamukangura mukangura ibiki ko yavuze gatakundana n'umutindi nkawe. Reka ibyo bintu ntabyo yavuga wangu. Ahubwo ngiye mbona sigaje kundwarira indege. Amba, reka mugwa kwihera ukuri. Umva pore po, ndakwiyamye n'ikindi gihe ntuzongere kunesha umutwe. Ntabwo ngiye nkundana n'abatindi we. Alo. Yego ndakumva. Mada, wanyereje nk'ibihumbi 10. Ko hari akabazo nahuye na koko. Mana we, habaye iki se kandi none? Hari inda yatwahuje urugwiro. Ndayi. Nguyigira ute? Nyine urugwiro rwanjye rwahuye n'urwe. Nkagira ngo aramera ubuntu none arambiye ngo nimwishyurire ibihumbi 10. Amatwi yanjye ari kumva neza cyangwa hari ikintu ushatse kuvuga? Ariko nawe ntukigira umwana. None se bakunize ko numva umwuka udasohoka neza. Yanaye kuwa kajwiga yohereze vuba abaturage batarahurura ngo bamenye icyabaye. Uzuri. Nabimenye icyo washakaga kumbwira. Bwa burayi bwawe. Bakuniga gure wenda wabucika. Yagiye yarenze. Ubu yagiye. None se. Ako se ndadukwiriye wenyine. Kwiriye wenyine. Erega ninjye wakoze cyane wa mwana uba dufashe ninjye bavuna imbavu. Abo komeza dutege abakiriya nka. Abagabo twebwe dukunda icyubahiro. Ariko abagore bo bakunda umuntu bagurira ibitenge byiza. Kubagurira imyenda myiza y'agaciro. Kubabwira amagambo meza. Kubasohokana.
kumurata ndetse ukamuvuga neza muri rubanda. Ko wamuheka cyangwa ukamusimbura rimwe na rimwe mu gikoni. Ibindi byinshi navuze. Umugore si umuntu mwabana. Umugore si umuntu. Umugore si umuntu. Yewe. Yee twaramutse natwe ariko ntabwo ari amahoro. Yee umusaza wanjye yagiye. Musaza wanjye yagiye rwose. Musaza wanjye yagiye. Yewe yaramutse ahumeka nabi nkoze kubirenge numva byakonje. Kwitanayuye kambirwa. Ubanza ari bwa burwayi bwe bwa mukozeho. Kwiti. Yee. Rwose niko byagenze pe. Oh my god. Yee. Nimunyaruke mudutabare wa mfura we rwose. Yego yego. Ndababaye ariko yego ndakomeza nihangane. Sawa murakoze rwose. Uko ndimo ndikanga ndi gupfa. Umvise kuambira isa utangiye kujya uvuga ngo napfuye ndanakonda wa mbesire. None se ubwogira ngo mvuge kwapfuye ushushye. Kambiru. Ahubwo mani mezo wa mugabo wundi. Eh. Eh.